Amazina Nyakwigendera ni Habimana Manweri wabarizwaga mu mudugudu wa Murambi akagari ka Nyanza murenge wa Gatenga bivugwa ko abanyerondo bagize uruhare mu rupfu rw'uyu Habimana Manweri ngo wakubiswe kubera kutambara agapfukamunwa none umuryango we ukabusaba ubutabera abagize uruhare mu rupfu rwe bakabiryozwa Nyakwigendera ni umugabo wanjye twari tubyaranye abana babiri yarabyutse ari mu gitondo kuwa mbere ajya mu kazi nk'uko bisanzwe aragenda anyura ahantu bita mu gashyekero nimugoroba aza ubwo hari nka saa tatu z'ijoro ngo azamuka nta gapfukamunwa yambaye abanyerondo bari kumwe n'umukuru wabo ngo baramwicaza ijambo ngo bamubajije amajenga agapfukamunwa karihe arababwira ati nagataye utafutangira baramukubita umutwe bari bawumenye aminwa yamenetse babonye apfuye bamuta muri icyo kinogo kinogo kiri hepfo y'inzu n'ubu ngo tujyanye wahabona jyewe rero nabonye bwije umugabo wanjye yanjye aramubwira ati ndaje ngiye guca mu gashyekero ndaje bibaye saa tatu umuhamagaye kuri telefoni y'umuntu bari kumwe nyine bamumpamagara yampamagaragaho arambwira ngo natashye ngiye umugambwira ko yatashye bibaye mu gitondo ndaziduka mu gitondo njya kubaza ahantu bashyira abantu bakererewe gutaha aho babafungira ndazamuka bambwira ko babafungira kuri eto Kicukiro ntega moto ndajyayo ngezeho barambwira ati nta bantu bazanye barambwira ati cyakoze hari abantu babiri bazanye genda urebe ku murenge wa Niboye ndateganya ku murenge wa Niboye impageze bambwira ko nta bantu bahari barambaza ngo isuru wenda bavuga ati ndiwo mu murenge wa Gatenga bambwira ati igiwanyu mu Gatenga ngeze wacu mu Gatenga ku murenge nahasanze umugabo w'umudaso ndamubaza arambwira ati nta bantu bare bafashe budupfukamunwa ndaje ndabana kubera ko umugabo wanjye yambwiye ko yaciye mu gashyekero kanci yongeye kureba ndatambika umuhanda wose ndagenda ngera mu gashyekero nkajya nyura ku bantu bari kuvuga ngo abanyerondo bishe umuntu nkanyura ku bantu ngo abanyerondo ngo uriya mugabo bamuhohoteye ngeze ku mudamu arambwira ati ihuta ujye mu gashyekero hari umuntu abashinzwe umutekano na mbirasi bagiyeyo ubwo ndagenda nahasanze meya w'akarere ka Kicukiro n'abandi bantu bose abandi bayobozi mageze bambwira bampereza irangamuntu barambwira ngo umugabo wanjye ngo abanyerondo bamufashe ngo yiruka ajya mu mazi ngagwamo ngari nijoro ariko abaturage bambwira ko ari uwo mugabo wamukubise ari kumwe n'abanyerondo ariko abaturage bagatinya uwo mugabo bakambwira ati uwo mugabo yamwicaje arahuragura arakubita arica tujye kumva twumva umuntu amanukiye mu mazi ubwo nyine kwa ko nta wundi muntu nayo kubibwira polisi yari itwaye umurambo ndagaruka mu rugo kibazo cyanjye nagiye nkegereza ribu ya Kicukiro inyohereza kuri ribu ya Gikondo ngeze Gikondo hari umugore ufite amadosiye natunguwe nuko ambwiye ngo dosiye zanjye ngo azijyanye ngo kuri pariki kandi abantu banyica umugabo bagihari nagiye yarambwira ngo yahamagaye ngo uwo mugabo ngo amubwira ko atarahari kandi abaturage bose bo mu gashyekero bambwira ko ari we yanyica umugabo afatanyije n'irondo tugeze ubwo rero umurambo barawutuzaniye hano mu rugo iwacu turebye tubona umutwe wamenetse no mu gahanga bari bahasatuye n'umunwa nawo washwanyutse icyifuzo cyanjye umugabo wanjye ndumva nabona ubutabera bukandenganura bugafata n'abo bantu banyiciye umugabo bukagira naho bunyerekeza mfite abana twakodeshaga n'ahantu ngira mba nyirinzejo yari yatubwiye ko aza kuduha piriyave kivuzo cyanjye nuko bandenganura bakama naho ngomba kuba n'abana banjye nk'ubu uriya mwana wanjye yaragiye kujya mu ishuri ubwo nyine urumva ko ibibazo ari byinshi ku ruhande rw'ubuyobozi icyo bamfashije bafashe umurambo bawujyana Kacyiru kugira ngo mbanze nshakishe isanduka nari nshakishije ndayibona ikindi ubuyobozi bwamfashije bwampaye igipapuro cyo kujya gushyingura bumpa igipapuro baduhirimbi turashyingura ikindi bwamfashije nagiye Kacyiru baduca amafaranga yo gukuramo umurambo abaturage bacururiza muri iryo soko bose bavuga ko umugabo wanjye yishwe n'irondo kandi koko niryo ryari riri mu muhanda iryo joro riri kumwe n'umukuru wabo nta wundi muntu waturutse ku ruhande ngo azafate umugabo wanjye amukubita mwica irondo rihari nibo bari bashinzwe umutekano nibo baraye muri uwo muhanda nibo barimo bakora umutekano bari gufata abantu batinze gutaha n'abatambaye ubupfukamunwa
nta bandi bantu baturutse ku ruhande ngo bahohotere umugabo wanjye. Ntabwo yigeze arwara. Nta n'indwara nimwe yigeze arwara, yaravuye mu kazi. N'abantu bakorana nabahamagara yakoreraga hano hirya I Nyanza, nta ndwara nimwe yigeze arwara. N'abaturage baramubonaga agenda, nta ndwara nimwe yari afite. Natunguwe no kumva ni nkasaye neza amanywa ambwira umutware we ngo asanze ngo bamwishe ngo bamunaze ahantu mu cyobo. Mu kwicwa kwe baratubwiye ngo yazize ko bamufashe kwa kundi bafata abantu bakicara hamwe barimo babafatiye ngo dupfukamunwa. Bari abantu benshi ariko twumva amakuru neza ko babanje kumukubita, bamuziza agapfukamunwa abanyerondo n'umukuru w'umudugudu. Ninjoro bamutayemo ninjoro aboneka mu masaha neza amanywa saa tanu. Abanyerondo bamufashe ngo bakamufatira agapfukamunwa bakamwicaza, baravuga ngo yarirukanse ngo agwa mu kinogo. Ariko nyine ukuntu yari ameze, murambo yari ameze, wabonaga afite ibikomere. Kandi nanone kwibaza ukuntu umuntu yirukanse akagwa mu kinogo bikamenyekana mu gitondo, ntibanabivuge. Iyo biza kuba koko yarirukanse akagwamo, bari no gutabaza kuko umuntu arahenze. Ubwo yaba afite icyaha kimeze gute, bari gutabaza bakavuga ati umuntu tumufashe bimeze gutya, none aguye mu kinogo mudutabare. Umuntu bakamuvanamo atarapfa, bakamujyana bakamuvuza, wenda icyaha yaba yakoze icyo ari cyo cyose akazagihanirwa yakize. Ariko si umuntu aguye ngo mu kinogo burakeye mu gitondo, abantu bamenye ngo umuntu ngo ari hariya mu kinogo yapfuye, ubwo se wakeka iki? Se niwe bamwishe kuko yari afite n'ibikomere, yari afite ibikomere mu mutwe hose no ku minwa hose bamukubitaguye. Urumva rero ntago wajya kuvuga ngo unyuze hirya no hino ngo uvuge ngo umuntu ngo yaguye mu kinogo ngo yapfiriyemo ngaho ngaho. Natwe twarabibonye ko umuntu bari bamukubise, kandi noneho n'amakuru arahari, abantu batanze amakuru y'uko bakubiswe, bana yaranatabaje abantu baramwumva, hari abamwumvishe. Ubwo rero muturenganure kabisa. Ikintu twifuza, ikibazo rero kiraha ni iki? Abantu bahoteye umuntu baracyahari, baridegembya aho ngaho. Ubuyobozi niyo umuntu yagira ikibazo bakavuga ngo araburana, ayakabaye bari muri gereza ku buryo bavuga ko adashobora no gutoroka. Aho si umuntu murakubitana, umuntu yarakwangirije. Wenda niba atari nawe da, niba atari nawe, hari ukuntu leta ifata umuntu ikamujyana ahantu kure kugira ngo imuhungishe abantu yagiriye nabi. Urumva, kuko mu gihe utarabibona neza, utazi ukuntu ibintu bimeze, urabona ko kuko yaguhohoteye. Urumva, kandi aratambuka nta kintu ubuyobozi bwabikoze. Twebwe turi abanyagihugu, turi Abanyarwanda, ibyabaye byarabaye, tuzi twanyuzemo. Abantu bahohoteye abandi 94 barabakurikiranye barabafunga, kugeza izi saha baracyaryozwa n'ibyo bakoze. None umuntu nanone ahohotera undi umuntu atuze. Se niba umuntu yarahanwe wakoze amahano 94, ubu ngubu ki yahohotera umuntu maze rero nibamuhane? Babakurikirane nabo bagire, kandi nibarangiza mu kubakurikirana abagize uruhare mu kwica umuntu, bagire ukuntu bafasha umuryango we, kuko yari atunze urugo. Inzu nubwo yakodeshaga, yarakodeshaga akabona amafaranga yo kwishyura inzu, akabona amafaranga yo guhahira abana, deja yateganyaga no kubashyira mu ishuri. None se ubu ngubu biracyakunze? Ubu se uyu mama n'uzabyisimamaho byose? Umuturanyi wanjye rero yagiye yarabyutse ajya ku kazi, umugore amutegereza nk'umuntu wagiye mu kazi, arangije aramubura. Bigejeje mu masaha sita umudamu araza arambwira, ariko hakaba hari ibihuha byajeho bivuga ko umugabo wanjye, babanje no kuvuga ko ari uwanjye. Barangije rero bigeze aho uyu mama arategereza umugabo aramubura. Buracya mu gitondo arambwira ati mama Kevin, umugabo namubuze, none ngiye gushakisha ndebe ko baba ari mu magereza. Nambwira rero mama Keza agenda, nanjye ndasigara aha ngaha, urahaza umbwira uko byagenze. Yaragiye rero yagarutse ambwira ko umugabo we ngo bamukubise, abanyerondo bamukubise bamuta mu cyobo cyo mu gashyekero. Bakomeza bavuga ko basaba ko hakorwa iperereza ryimbitse, nabo bakabona ubutabera ku rupfu rw'Emmanuel.
ubwo nyine kwa ko nta wundi muntu nayo kubwira police yari twaye murambo ndangaruka mu rugo kibazo cyanye nange nkegereza ribu ya Kicukiro inyohereza kuri ribu ya Gikondo ngeze Gikondo hari umugore ufite amadosiye natunguwe nuko ambwiye ngo dosezanye ngo azijyanye ngo kuri pariki kandi abantu banyica umugabo bagihari nagiye yarambwira ngo yahamagaye ngo uwo mugabo ngamubwira ko atarahari kandi abaturage bose mu gashyekero bambwira ko ari we yanyica umugabo afatanyije n'irondo bakambwira ati uwo mugabo yamwicaje arahuragura arakubita arica tujye kumva twumva umuntu amanukiye mu mazi icyifuzo cyanjye umugabo wanjye ndumva nabona ubutabera bukandenganura bugafata n'abo bantu banyiciye umugabo bukagira naho bunyerekeza mfite abana twakodeshaga na hantu ngiramba nyirinze ejo yari yatubwe ko aza kuduha piriyave ukurikira igikorwa cy'ubunyamanswa numva leta yakurikirana abo bantu bakoze icyo kintu bakabihanirwa nk'amategeko kuko baracyanidegembya umva n'uwo mugabo nta n'ikintu binamubwiye rwose arakora bisanzwe kandi twebwe twabuze umuntu wacu babakurikirane nabo bagire kandi nibarangiza mu kubakurikirana abagize uruhare mu kwica umuntu bagira ukuntu bafasha umuryango we kuko yari atunze urugo mu gihe umuryango wa Emmanuel n'abaturage bavuga ko uyu Nyakwigendera yishwe ku ruhande rw'ubuyobozi bw'akarere ka Kicukiro bo bavuga ko yapfuye kubw'impanuka kuko yageragezaga kwambuka ikidendezi bwo twara kimenye ariko ntaho bihuriye no kuvuga uyu ntabwo yigeze kubitwa n'abanyerondo nta n'uko mbere nyumva yo makuru tuyumvise yo kuvuga ko uyu muntu wakoze impanuka akikubita muri kiriya kizenga ko yaba yarakubitwe n'abanyerondo ntabwo byigeze bibaho ni impanuka yabaye hari inzego z'umutekano zarahageze natwe inzego z'ubuyobozi zarahageze nta kibazo ntabwo yigeze uyu Habimana Emmanuel wo mu mudugudu wa Karambo waguye muri kiriya kizenga nta na hamwe bihuriye n'icyo cyo kubitwa n'abanyerondo nta muntu wakubitswe n'abanyerondo ngo ashuke umwe mu kizenga hari Habimana Emmanuel kubwa impanuka waguye mu kizenga Habimana udafite ahantu na hamwe yigeze anahurira n'umunyerondo abo baturage twarabonanye bahaturiye sobanurira ko umuntu yari arimo ataha aranyerera n'ahantu ubundi hatanyurwa binagaragara ko iyo nzira yishe kuko na hantu hari ibyago byo kuba umuntu yanyerera ariko niba yarashakaga kwihuta wenda yambuka vuba kubw'ibyago aranyerera agwa muri icyo kidendezi wumvisha ibivugwa n'abaturage ndetse n'uruhande rw'ubuyobozi kubw'ubusabe bw'abaturage turacyagerageza kuvugisha n'uruhande rw'urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB nabo batubwira ibyavuye mu isuzuma bizwi nka autopsy ku rupfu rwa Nyakwigendera kugira ngo hamenyekane ukuri kw'imbitsi Jean-Vicamandise Migabo, PTN TV, mu mujyi wa Kigali.